Mpite nigendera. Niko sha. Wanjye papa igihe yahereye akubita Ceceka! mama, wanjye ndagiye, nta kintu nza kuvugana nawe. Ngenda. Urajya he? Igihe wahereye ukubita mama, urugo njyewe nduvuyemo, urugo nduvuyemo. Mu gihe cyose utaragarura mama hano, urugo nduvuyemo. Umaze gukura cyane, umaze gukura. Urugo njyewe nduvuyemo, nta kintu mvugana Umaze nawe. gutsinda amabinga rero. Reba ibintu byose wakoreye mama, ibintu byose wakoreye mama, njye byanteye n'agahinda. Ni ukuri papa mba nkukubise, ni ukuri papa njyewe mba nkukubise. Ubu nkubise. Sha, ariko jya urana. Ndagukubita, ndagukubita, ibintu wakoreye mama, njye ndagukubita. Uteru. Wa rugo nakubatse, njye ndagukubita, ndagukubita n'ibintu byose wakoreye Mwawe mama. nkubita se sha. Mwawe nkubita. Nkubita se. Njye ndagukubita. Mubita. Ndagukubita kandi. Mwawe nkubita se. Ibintu wakoreye mama n'ukuntu uzinamukundaga, ndagukubita. Banjye ndi kukubanga Aya papa makuru wanjye. ni yaguhaye ra. Ni yaguhaye. Reka tuganire. Reba ukuntu mama yasohokaga yabyimba, akatubeshya ngo arwaye amibe, kandi umukubita. Pa, njyewe turaserera. None. Turaserera. Biki? Nta kintu njyewe uri kumbwira, reka nigendere cyangwa duserere, pa. Okay, reka duserere. Pa, nibyo ushaka? Yego. Nibyo ushaka? Yego. Kandi pa ntawe Reka ukubita. duserere ndebe koko ko wakuze. Kandi pa ntawe ukubita. Sawa. Turebe. Umusaza n'umugeni ndakupiga wewe. Pa, ukubita. Mimi nakupiga kwanza. Pa, ukubita. Aha. Pa, njyewe utanangoba bakamfunga. Hita unsohokera mu nzu. Pa, nigendere, uri kungarura, nigendere, uri kungarura, ufite ikihe Reka kibazo? twumvikane rero. Iki? Si mama ushaka? Si mama ushaka? Ni mama, nta wundi nshaka. Umunsi ndajya kumuzana rero. Wamusize he? Jewe namujyanye, mwajye munsanga hano uko muri babiri, we na mushiki wawe. Hanyuma ndababwira yuko mama wanyu yagiye bitungiranye. Nanjye nsanga yagiye, anyandikira message ambwira ngo yagenda azagaruka. Pa, njyewe kamubwire, mama numugeza hano akatubwira ko ari we wamwirukanye, njyewe uramusaba imbabazi twese tubireba. Yewe. Uramusaba Jewe saba imbabazi. imbabazi jewe shehe. Jewe shehe saba imbabazi umugore. Ntabwo bishoboka. Ugomba guca bugufi. Njye Ibintu byose narababwiye ni uburinganire. jewe ihame ry'idini sinzigera ndihemukira. Mwabyumvise mwabana? Pa, ariko Basaba imbabazi. kuki utajya Jewe nsaba umanika? imbabazi umugore jewe. Kuki utajya umanika ariko, pa? Reka reka. Pa, ngaho genda ujye kumuzana, njyewe nta tuzongera kuvugana neza ari uko ndi Sisi kubona nkubwiye ko mama. ndibuze kumuzana ariko. Njyewe nta kindi kintu nshaka. Okay, reka ngende nambare ngende muzane. Nanjye kambe nicara. Bavuganye kuri telefone wacana kandi wewe. Kandi pa, uzatuma tugutera icyizere. Kikizi. Kanjye kwicara. Ariko icyizere muzantera muyobewe ko ni papa wanyu Kanjye n'uko. kwicara hanze ariko mama umuzane. Nta rutugu rukura ngo usumbe izo zisha. Sawa. Sante imbabazi. Sawa. Rwose ngiye kumuzana. Umuzane ntari. Akuze ugabanya abantu inzu yawe. Pa, njyewe tuzongera kuvugana neza ari uko mama yageze hano, nta kindi. Ariko nimuzana uratuza. Nta kibazo papa. Eh? Njyewe nawe tuzongera Ugabanye ayo mahane yawe wa mwana we. kuvugana. Nta kibazo. Ugiye gusoreka nabi. Pa, rega ni wowe bitera byose. Aha. Kage. Nta kibazo. Kanigendere uzabibona. Sawa. Mufiye mwana wanjye se, bari abana b'abagira neza kubona baduhaye 200,000, waretse tukaguramo uduhene tubiri, wenda tukaguramo n'udukwavu tubiri, ntiwajya ushobora kutwahura mwana wa? Aho ihene niwo uzazijyana, njye nagize umuhomba neretse inyuma y'ihene. Ariko mafi, ubu ugiye gutangira kwiyobora kuko nyoko agiye. Njyewe ushaka kugura ibintu by'ibihene, waguze inkoko cyangwa ukagura inkwavu? None se inkoko zazatumarira iki, kubona ariho dukura agafumbire, ihene arizo dukuraho n'agafumbire? Basi uzajya uzahirira uzizanira ibyatsi hano tubone n'ako gafumbire. Yego, ariko niba uzajya ushaka ibyo bifumbire uzajya uzahereza ninde se ubwo uzajya wahira izo hene, ko njye nta mwanya nzajya mbona? None se uzajya uba urihe mafi? Ntukiga no ubwo uzajya uba urihe kuko mafi? Ahubwo nyine uzazi wenyine, ubwo nzaba mbona umwanya nyine, hari igihe nzajya mbona umwanya kambe nirira. Uzaba uzajya ubona umwanya, uzajya uba wagiye. Ubu ugiye gutangira kunanira amafi. Ariko nkunanira. Ubu ugiye gutangira kunanira aka kanya ukiri uruhinja koko. Ahubwo ubwo uratangiye bya bintu by'abakecuru byo kunanira. Aha nyoko yari yarakureze bajeyi, nta karimo nta ki ah. Uratangiye kunyurira, ubwo nawe ugiye gufatana n'urupfu rwa mama nyine. Mweka nta mwana waho, ibyo bintu sinabikora nanone. Nta kibazo nyine, izo hene. Asigaye nzanziragira nareka nibera hano hirya kuri ba bashuti banjye. Yego mwana wanjye, ngaho bugiye nyine, ariko ugira igihe utahira mwana wanjye, urumva? Ndumva ndaje ubwo mu kanya. Utahe hakiri kare ujye kuzana amazi dore burije. Apapaza wanjye, nubwo dutashye bwose uzankoza ku nkeke, nzongera ngaruke kandi ntabwo uzanyura ngo bikunde. Urongeye bya bindi. Ugira amahane ugakabye, ntabwo nzigera ngaruka nugomeza kumpoza ku nkeke. Umva ukuntu nasaraye kubera intimburo zawe umfata mu izosi, none narasaraye. Aho ngaho, kura aho ngaho, turavuga nibi. Ariko wagiye uca bugufi, wagiye umenya ko ufite amakosa. Ubu urajya umfatanye n'umuhungu wawe. Ngaho nyumvira, ntureka nisubirire iwacu. Usubirayo, aho usubirayo niba ubishaka. Ngaho nyumvira, nsaje gukora iki? Iyo tugenda ariko. Uru rugo narwosha ni nyaruzu, kubona nawe ubundi ni ukwizirika, ni ukubera abana banjye, nawe ubundi ntabwo nagumana nawe. Ni uko mba ndi kunambira abana banjye, ntabwo naguma muri ruriya rushya rw'urugo. Mwene muzehe niko nteye, umva ubimenyere none se. Bimenyere se, akabi karamenyerwa, mbabarira. Ugomba kumenya yuko nimba narakuzanye ndi umusilamu, kurikiza amahame y'idini nibwo tuzumvikana. None se uragira ngo mugende? Jewe ndi umusilamu 100%. Nese ubu imyaka tumaranye ndakuyobewe? Ariko nawe ntabwo Nyobewe ko uri umusilamu? Ntabwo witwara nk'umusilamukazi. Nese uba ugira ngo mbigenze? Ugomba kwitwara nkabo neza, kora neza. Mana, umubyeyi anambira abana, kangenda. Ati kureba ko wishimye, byagenze natwe watubwiye. Ntabwo mwabonye se ko naserereye na? Ese nicyo kintu cyagushimishije? Yore papa, twaserereye birangira nyemereye kujya ku Ingo. Urumva nabura kwishima? Hakurya imikino papa azana mama ze. Wabivuga ari we. Twaserereye anyemera kujya kuzana mama. Bituma azajya kuzana mama. Ukuntu nari nkumbuye mama. Bituma ajya kuzana mama. Ntabwo Ariko wamufatiye. Ntabwo wabyizeye. Ariko wamufatiyeho icyuma. Nibyo ndi Wapi? gutekereza. Waserereye papa ubona ko amari mwe kubiseka. Twaserereye papa ubona ko umunsi umwe nzamutera icyuma ryaka, abona biri seri, kandi nawe urabizi ko ndi Kubera umurara. ibintu uzayirirwa biramwongoza. Byari byamugezeho. Nawe Ayo. urabizi ko ndi umurara, ntabwo nabi njye. Twaserereye yemera kujya kuzana mama, kandi muri kubipinga. Ubwo yigenga, ubwonko bwe afite ahantu yagiye n'aho ibyo uri kuvuga aho ngaho. Njyewe nyizera. Papa namuhabije. Uzabyemera ubibonye. Dupinge. Dupinge. Inda dupinge. Ndaguha senyisa wowe. Ngenda. Nawe Ndaguha nataza 200. nemereye 500. Wallahi akbar, mama, ndabikubwiraga. Salamu mama. Aisha. Ah, sister, urayambaye. Mama, ntabwo nabyumva, ni njyewe. Sister. Ni wowe. Zawadi, Zawadi, wamuhobera utamuhobera, amasezerano yanjye urayazi, niyo mama nayo. Reka nongere nguhobere. Ariko njye ntabwo mumuhobera man. Reka reka papa. Bari bankumbuye cyane. Nayo turirirwana, ntabwo. Nese ko mwiyicariye hanze? Twari turi kuganira nyine. Reka nanjye niyicarire niruhukire. Ariko jewe ntabwo munsuhuza, ariko jewe niyicariye nanjye hano, we petit, sinari nabikubwiye ariko man, reka jewe Papa, rega we ntari biryamye. Oya, narahindutse mwana wanjye, maze kubona nawe warakuze uzakuntera. Ubwenge pe none. Ariko wibuke amasezerano yanjye nawe. Ubwo se haragiye nayakura? Yawe na bage yanze kuyijyana mu nzu. Aya masezerano ni ay'iki man? Ni amabanga yanjye na mushiki wanjye. Ariko nawe ugira amahane ugakabya, ubwo ugiye kwadukira abantu babaza ibyo biganirira. Kabaye keza. Ariko mama yabaye keza, uri kubibona? Mama arimo aransiga amavuta y'ikimuri. Mama yabaye keza mana. Ntabwo Nari bibaho. mbakumbuye ngo ku misozi yaregeranye. Nese mama, kuki utatuvugishaga? Nabahamagaraga se nari mfite amayinite? Nta mayinite muri kiriya giturage, no kubona umwejenti biba bigoye base. Nese mama, kuri kuvuga gutyo wabaye? Ni amazi ntarimenyereye. Ni amazi ntarimenyere nyine yanteye gusarara. Yari amazi yacu. Iyo mu gishanga ntabwo nari nyamenyereye, niyo mpamvu. Ariko mana, nanjye ndashaka kuzigira kwa kaka, nanjye nkareba ko nta Uzi ukuntu abakumbuye, ambwiye ngo mutahe. Ujya kwa kaka? Iyi, Ntabwo ndashaka kuzigira wansiga, kwa kaka tuzajyana. Hanyuma se ngasigarana nande? Na papa. Na papa. Papa Zawadi ntabwo umuzi se? Aba ahari se? Aza ryari? Nayisha muzasigarana. Mama zawe kaka ameze gute? Kaka ari aho, ahubwo yambwiye ngo ngusuhuze. Nushaka uzaba uretse gutaha nta kibazo. Igo. Adusure tugumane. Ibyo nakubwiraga kora. Igo kurera n'umuntu. Mukunda mubyara wanyu kubi. Mubyara wacu turamukunda rega. Niyo gucura. Arabaretse rero gutaha, azataha muri kiriya cyumweru. Ntabwo nenze ko nzabarenzaho nk'ikindi cyumweru. Nushaka uzakirenze, bitwaye iki? Hari icyo bitwaye papa zawe? Ari nta ntacyo bitwaye. Umwana ari mu rugo nta kibazo. Sivyo ayi? Ntacyo bitwaye. Rega papa wanyu ni umwana mwiza, ni umwuga mubamubona. Mama wanyu yari yaragiye hariya guhinga nyine. Hari umurima bampaye, nyogokuru wanyu yampaye. Agiye guhinga idodo. Hari umurima nyogokuru yampaye wanyu, yari yaragiye kuwuhinga hariya. Si ibintu ndi kubona nawe uri kubibona. Nawe yari yagiye guhinga. Papa yabaye umwana mwiza. Basigaye bakanze ntiyavuze neza. Jewe ndi umusilamu wuzuye, niyo mpamvu ngomba kuba umwana mwiza. Yesu, reka rero njye mu nzu mame yego. Reka njye mu nzu wenda umva naniwe byatse. Muhagurutse uvuge ma. Yewe iki ngiki nacyo. We na mama wawe rwarahiye. Ubwo kugira ngo mama aze kumugurira. Yewe mbega mama. Nanjye nigiye mu nzu nkabana nkababwanira. Yabaye icyuki. Ariko sereka ngo bazahe amafaranga ya salade, noneho njye ndayakurayo nemeye. Burasa mama nta mafaranga azanye. Yaba afite. Iwe ngende kumva nishimye. Mama wanjye araje. Wowe uzataha ryari? Njyewe ntaha kujya gutangira. Mama wowe uzamukura hehe? Uzajya kumureba ryari? Mama wowe uzamukura hehe? Namuhurira hehe? Kandi mama avuze ngo ntabwo uzataha vuba. Ubu ngubu none mama ntiwajya kujyana ikindi giporezo irye nibara kurya umuda wuzure n'umutima. Mugiye mu nzu? Tugiye mu nzu. Mama se nta kintu aguha? Uretse ngiye kubera ibyishimo mfite, ubu turongera kuvugana mvuye kwizaza. Ugiye kugira kurya akantu, ugiye kurya akantu. Gisubiye mwa wa bahungu. Ibyishimo mfite. Nibo bamushoka. Ubu ngiye kurya akantu. Wagira ngo ugiye he? Ngiye kurya akantu man, ngiye kwizaza. Kwizaza ni ukugira ute? Ngiye gucoma. Mama arajeho kugira ngo ugume hano twishime tubyine kuko mama aje ntabwo ugiye kwizaza niba ari ukuzora. Nari mukumbuye ariko n'ubundi namubonye, ariko nawe urabizi ukuntu nikundira. Mwari kuba muganira wenda. Kandi urabizi ukuntu furizi nyihera ibyishimo. Ayisha nabanza adutemo amafaranga hano kugira tutabibwira mama. N'ayanjye ni murayanyishyura ngo mbatemo. Ahe urayakuraho tudukomaho n'ayanjye. Okay, ntabyo ukora. Muranyishyura. Tugende tumubwire. Nanjye ndajya kubatama nta kibazo. Imuneze mama na ngaho genda. Narebe igenda. Ngiye kwirira akantu. Ndabanguka narebe. Uko mama yitonda yakubita bimenye. Umva ni ibanga ryanjye namwe uko muri babiri. Sawa narebe kanjye kwirira. Muri mudu yareza barakare n'ingiye bucura mu bana bafite ingegenge byahumuye kimba aho gisa ni ngombwa basaka. Jeza PM. Ese gute se wanjye? Ndabona ari no kukaroringa online. Naje gusumba ariko turabanza dukorane mu mwe online. Ntari kabisa ntari wose ariko mumaze iminsi wanabuze mwana. Sha maze iminsi ndi muri Zagara mwana cyatari n'iki. Ariko batudomeka inyonga bari bidi turabiciringa nyuma. Sha ariko byari neza kabisa. Iterere ntacyara agapira ubu. Izina byatari man, maze iminsi nikaya n'iki. Maze iminsi nikaya man. Izina byatari kabisa. Dore. Ko mbona inyonga yakubanye ibisazi wallahi. Wazanye inka y'ikudomekera se. Shayi wanje nawe warakonje kabisa. Wallahi ntabwo bibo. Asiyo ndumu kure. Ariko mwana wabutira ubu nyine ubuyikongeza. Iyo ndumu mani ndabona byakoze gutya. Yebere. Ndebe ko mbonamo nakurura cyura mwana. Ariko byagendaga. Agatunga wese uyu munsi atwara atunga mwana. Shara agapisi kamwe kabisa. Konyi. For sure. Agapisi kamwe gusa kabisa. Agapisi kamwe. Arakwishe mani. For sure mani sisubiza ukuntu wikundira inyonga mani. Arakwishe bya danje wa kintu. Yizogera mani agapigara kagera ijire bomba. Shana hari wasari. Ari bidagukandira akanyenyeri ngeze wuduka bi. Foto wallahi ndumva zinjwangaraje ariko. Ariko mwaje uzitondera. With sister. Bamwe wahaza abandi barahari. Ahubwo ushaka ibyo uba ugenda kuko muzehe arahari. Wa mugabo arahari. Ntabwo nababona ko uriya mugabo ahari. So babwiye nyine ko naje kubareba. Uriya mwana uhora wikura hano ni uwahe? Mukobwa yaba mbeshye kandi bahari. Numvishije akajwi kaza. Baza abandi ko nzi ko nta handi bajya. Kansubire wasanga baza abandi bahari. Sister, wambwije ukuri mani ko ndi kubashaka byihutira. Babati. Warasaze ubundi. Unusabaye iki? Ubundi ubuza mu rugo buri kanya. Hakunzi wanyu bitwaye iki? Uziko papa hari. Ubundi papa wanyu undi atwaye iki? Akaba kafi ntango turi abantu. Sikumuha muduhisha. Ibyo bikagenda uzagaruka ejo papa nibwo azaba adahari. Nshaka iki? Ejo umva reka nkubwire. Uri kunyumva neza? Ndi kukumva ariko. Ejo bari bwo uzaza hano uragira ngo uzaduteze papa wowe. Cishwa. Sawa kanyuzeho muri saro. Sawa. Sawa. Sawati. Tahagira vuba. Sawati. Tahasenye. Sawati.